ibyo ngibyo rusiya wanje dore nuko mbayeho neza mu gero za kuri ntari kugwa nuko nibyo nubwo buzima nuko urajanira ubutigize igicucu uzaguma hanga uzafate miki nange muganiru ndabyibaza kamwa zafate miki gerwa ari umuvumvu gerwa ari yakuvana haka kujana he yamvana yanjana kandi dore amuntu abagiraga inama hakirikare ubu ni umugisha ubugiriwe kuba mbanje nkakubwira ikibazo ufite ko nejo umva kugira ngo none imana bazanaga mu buzima bw'abantu ibagize ikintu biragenda ejo ari umugina wo kwandererirwa rwapfuye ngahumva uracari mu by'imigi buretse aho nawe mbira nsaba mugina nzindukana na data tuja gukura iki imegere mbaza ngo byagenze bite tugizigejeje ahangaha abari bambuye aba nk'igisimba ngo tumegere twanje ngo natujye nje nyine hehe ndamureba urajya wenyine ngahumba bari mu mishinga ampe bijumba nabwo akajara ndaba mutujonjora akavuga ngo ngaho nsabakira taho nyumvira none se ubunsanga nawe vugisha ukuri wenda nakubwira ibintu kagira ngo ndino kukosha ubu rukumva watera gute watera imbere gute ukiri muri ibyo byimeje ibanga ntarindi natwe impamvu ubona duhagaze gutya aka kanya ugeze iwanja ntimfite ingurube mfite ingurube nyine oh yes nuzi ibihere ndi kukubwira ndaje kugura nje njyaga igihe ugeraga ingurube mfite ingurube ikintu cyabite nyangurube bugurube guca nefu aho wabereye igicucu bimaze kurambirana nyakura zifite sibyo nawe nshaka kuntu ugenda ubuzima bwawe ubusetinge ubushire ku murongo uje uravuga ngo nanje mfite iwanje kibazo si none wapfa kuva mu rugo rw'umuntu guca gusuka avuga ngo uragiye ibyo bintu birahabagara waba si wabikinje ko nagiye amatima gwa kubyoka mu gitondo ukavuga ngo uragiye ubwo ubwo mutima wabo guvanye aha na handi handi urabuvuga ngubaze ka ubu wavuga ngo urifashe mu gitondo cyageze barafunguye imiryango wewe ufashe utwawe uragiye nta no kubwira umuntu ngo njanwe niki umubwirira iki ngo mukora twanaganira ngo ushaka se kujana nawe urukumvugisha inama ufitanye nawe gahunda wewe ubice nkubwico urazinga imyenda zawe niba uzifite yigende uzinga imyenda zawe ufata ibintu byawe byose wigende none wenda ho nyine numara kugenda uzambaze uti none ko nagiye nkaba ntari kuba umugabo aja rero ntabwo wabura hubu wanahashaka ariko wahashaka kuko umugani washaka naho ubaho kugira ngo isuka jera gukandamiza akwita imbwa urano katabikubwiraga akavuga ati umwana wanje reka ndeka kumuhukure buruzi kavugaga kuri imbwa none kugira ngo mitena nakwerure oya buravuga ngo uri imbwa njewe weho nyine oya yenge bikode ngaho nawe tekereza nawe uri umuntu w'umugabo abandi bantu bose mungana banarashatse sibyo kuvuga ku rero icyo ngicyo ndi kukubwira nico kibanzirizaga gushaka manzi ugenda utuntu twawe dusetinga hano hawe ntabyo kwinjira mu nzu usuko nawe arinjira nawe ari kwinjira cha mwindura umutwe abari we nsohora oya ntagari ibyo ntagari ibyo nkubwiye umusohore si nuko aje ntuzani rebi yaje aha ntagari reka kumbangamira nanone waba ukirimbwa umusohoye kuko waba ukiri mu nzu ibanga ntarindi mu gukura ukagira ubwenge kava mu nzu ya data nka uje gushaka inzu yanje inzu yawe Nsabi va mu nzu ya sko uje gushaka inzu zajurabamo numara gushaka inzu zajurabamo uje wemenya ngo niba ari bijumba bya urabiriye urabiriye urabibuze birabuze hey no sikurize undebe ndonwe mwana uze ngo nokufuka byuka mu gitondo ugahita uvuga ngo uvuye mu nzu ya sko Gahona ne guma mo turebe ubwo bugabo bwawe aho buzahe akabari nduzajura kugaburira Ako se bunsa vugisha ukuri ko ndi kubona uko uja kwenda kungana na sko ubu koko nawe urukugira ungane na gere gwari mu kirara ko ndi mu buriribwa aho tekereza ndagiye cyangwa aka gahinda nyiraga ko kuyahura ruziraga ngomeza ni yahura oya reka mbe ubwo ni ubugoryi ubwo ni ubugoryi inzi inama ndi kukugira y'abantu b'abagabo kandi nta ntago nakugira inama z'imbwa Nsabi imanze nkubwira ikintu kandi ubyumve niyahura wikwiyahura uri kwiyahura tubaye uri mwiza uri umuntu w'umugabo uri umukire mu gihe wavuye hano wanyura umukire ariko
urakize urumu patu na yakirire wabo yakirire warikoze wakirira hanga wahakirire bi uko kumugani dore no kuba tatekerezaga ibintu byiterambere eh gutekereze abandi bageze ku ndege ubi bitekerezo bya ubu ibyanje birava ku ngurube biraca ku modoka bizamuka ku ndege urumva kuba tatekerezaga indege nta yindi mpamvu bitera no kuba kiri hano wagicucu udatekerezaga indege nuko berako ukiri mwasko mwasko buretenze nkwereke iri joro riratinda guca ayo businsa vugisha ukuri ubonaga nari umuntu w'umugabo yavugisha ukuri mu mezi ziri imbere mfite na gahunda kugura tatch none na kandi kantu utarunaza ruko nje ndamenye ko uri umuntu w'umugabo igiye ngubona nizo bote none ndifata akajambo mujye akababwira ngo ni mama bote kandi kumukaragara ujinari uri hari rekanze nanje none mbihindure mbibirandure umva nta nubwo ari ni umva se buretse kugenda ntabwo ari ibintu byo kumanza gutekerezaho iyo watu bikora na mugitondo na mugitondo none zari kiri kintu watekereza rusi ndakubwe ngo nsabe ngiye kuva kwa data ariko sinsa ndava kwa data kandi nimva kwa data Isiye suramenya ko mvuye kwa data. Urahita unakira ahubwo byose. Ngiye kwibambura kuri gere kwari. Ngiye kumwishwe turaho. Aho ndagushigira. Ndaje ni sataguze. Ukire utunga utunganira. Yanayimba. Ibirenze mu gitondo. Nta byo kongera kubitekerezaho. Fata ibyawe. Hano hari ingandu wageraga ngo. Ngurasiga uruganda rwawe. Nta ngandu ufite hano. Oya gikintu chaka kumenya no kumenya ngo ese uru rugo ndurimo ndumugabo cangwa ndahatswe koko bwanda ngo makatsi kanje kanweye nde nimpamo y'Imana uho rudeme mana ko cyane mpamo dabaya koko noze heko mana koko uru nuru daro cangwa ahari hari urugo naba nararozwe se reka da Niko mwantumbagane. Ibivyana. Aya gahundi hari niyo kuja mu kagose. Ngapfa wenda byo byenyine wenda byananduhura. Impamo n'ukubana n'abantu nta nubwo banantekereza ngo bavuge bati wenda uyu ni data. Tumugirira n'impuwe. Umuzi mwoka bwarabwira mwe muradukwa konoje. Muzi ngo njaje ndarara nsomye iki. Yewe data we. Kibindi bagicuritse da ariko mana yanje niko mwagapfamwe bikokora we ko mana ko adamu ndi mucukwa ibijumba by'abandi nza kubura mufite amapera gantuze nago ndagariho ndabera koko ntwe n'udukatsi twanje ayika data we mujya uko kuba unkoze iki niko mwakabwerabweramwe niko mwantumbagane Mana ya umva muri bihorahora muri birimarima muri nge turaza murakasha n'impama y'Imana kandi cyo mbabwiye muzapfa muri kubwerabwera singahondi muzarindagira kwa kagasoze kwibyana bitangira n'impuhwe niko mwagapfama nta koko kupa ni bandi uri kubwera nawe ninde wanywereye amakati ni bandi uri kubwera nawe Ninde wababwiye ngo mu nkoko konereza udukatsi. Amakatsi ni kuri kuvugira ngo magambo gangane gucu. Koko mutinyuka hasigare n'ibipfuntu gusa. Pa. Wajuri yuba ukaba nk'umubyeyi muzi. Siba. Umva. Mwakarindaje muzapfa nabi. Icyo mbabwiye cyo. Kaje kizajya mukamenya ko narisko. Numbagane ni mwana atekeza muti data ni data. Ako burana aho tukuremereza kabera bere kahure namakenya karina gundu burarero nuko busi ngeze ico nica bamfunga uri no gutekereza kwica umwe muri twa aya muhumura nziyica nziyica mbaherugari urukumba kuko aho bigeze busi mwambira ngo koko nokaje nana mwe mana koko ko puti nyuke mu gikoro ko noze Ubu se mwumvaga ko ndamwiki? Ndagomba.
Vengo. Uzi kupuye neza neza uhagaze. Bikoko. Ubaye ikirima rima burundu. Bikoko. Umvushaga amagambo data ari kuvuga. Nada kokorwa n'imitsi ukabwira bwira. Iki cyose kizimarira. Ngo zuhora gutuka umuntu ngo yapfuye uhagaze wewe ubwo. Ngo mubikomeza nti ndanga kifoko nyojanye. Ujya kuzaba nk'iyi ntumbagana nayo igize ntakora. Ninje uri kuvuga ngo ndi ntumbagane. Imwese uri nk'indiri yazo. Uretse sha. Reka ntumbagane nkwereke. Reka nkubyimbire ho nkwereke. Reka nkwereke ko buzima burutanwa. Reka nkwereke ko iminsi zibagaze zidahwanye. Reka nkwereke ko abaga kwambera akaba no gucumwera. Ngwino hano nkwereke. Nje ndi ntumbagane. Nashaka. Nje ndi ntumbagane pa. Uri kiri. Naratumbagane. Naratumbagane. Wawe. Sha mana yanti. No nibazaga impamvu uhwera kwere. Nse ndarana gute. Nire nkwere were. Icyo mabwiye cyo muzapfa nabi kandi dore kwa kagasoze mama gahinda we ntiwicugira mubi iminsi ni mibi wenda nurwaza rukanyahukana rukanja cha intumbagane zitate kereza ziti cha mukarindagira mweko ziyice nzako Mwenye kubitandika mwiyi mbugasi. Uziki nakugura pa. Igiki. Wabo warambyaye, wabo utarambyaye, sahizi. Kubw'amagambo dudubijanga. Anguru umubyeyi wanje. Naka kabi kokora kangana uko nguko. Wagakura ku gipesi. Nanje ndakubwiye ngo ahubwo nagushitishano wavuka ukavukana menyo. Pacu. Ndabizi ni natabye inkurikizi y'ibi bintu. Sawa. Ako nanje ndakubwiye ngo urugo rwawe bana jana. Bajana ibyo mbi. Nandi habaga babyeyi. Aho ntimugira ngo muvuye hari ico mwaba mumpimye. Pacu. Pa ndakubwiye ngo turagiye n'ahantu tuzongera guhurira nawe. Yego sha. Yewe no kutubyara. Ubyara ukije ubyarutse. Ariko mana naguha icyubahiro. Muragiye. Turagiye nje. Mujye kuko. Ha tugiye. Turagiye. Yo tuzagwa tuzagwaho. Yego ti. Muri mu gitondo. Eh! Abana banje! Barananiye! Abana banje! Ngaho mu mishimbo! Ngaho na wenye butse bya bintu! Ndakubwiye ngo ndahikamye ndagiye! Hambara! Mugende! Mugende! Mugende muzaguye muzaguye! Ariko ikibazo ufite ni ikihe? Kuko tuhaguyera! Ntacyo turagiye! Bwera bwera! Ninde watera ndi! Kwanze uzanaga amazu gawe mbese ni kamarara! Ye? Ni uko uvuze? Ni ko mvuze! Nundi wavukiyemo! Iyo menya sina navuye. Uri kirima. Iyo menya ko nururwa ariko nzavukiramo. Banari nari nigira handi kabariyo njakuba. Iyo ujajyo ndagiye. Wo karindagira. Zageze ndagiye. Hambara. Ndakubwiye ngo ndagiye. Nubona. Manuwe. Mu buzima ntihagira hano namwe nongera guhurira nawe. Kijyanga kizataka ari kigwe hasi. Ahubwo ntandago mahigo ngabonye wenda no ntabyama nkagiraga. Urukundo. Uko rumaze gukoroneza umuntu. Zikora umaze gufata umuntu wagira ngo nta nubwo ari umuntu nta n'umuntu ufite uburenganzira bw'abantu nta muntu mwabona ku isi mwajujuta nk'uko mwangenjeje ariko se uretse kwitatatwa taba no kwisimbutswa babaga bagutwaye n'icyo cyaba babaga bajanye hamwe n'amazu gawe nta kintu mpamuntu ntacyo uyu munsi ndarishaza ngiye kugura n'uyu munsi bigenze uko aje bigenze uzabona babyeza kuruta bishimiye kurera abana neza batagira umunwa Urumva ibitutsi bakuru kututukanga umva se ibyo bitutsi n'umuntu wanabyumva no mutwe gwe akabasha kubyiyumvisha ninde ufite ubushobozi bwo kwakira ibitutsi bimeze nk'ibyo ngibyo kaze nkwere eh
turagenda nitugende turagenda ryo yamugiye mutazamura nico guteka muhambare nibigusatu eh muzateka muki ukugirira sibandimu sibundi mwa muri guteka iki eh yeme azu nibwo tugirije nimugende muhambare ibyo bijumba biterura neza eh unjani ibijumba eh tubiza hano tujonjore ari wenda rari riki sawu ushaka abandi bana mumperaze ibijumba byanze Wagafa mwese ubundi twa muratundi giye kingana uzamabyeyi mubyeyi ivugaga n'abarahabaga si mwagenda ko mugiye turagiye kamuzagaruka hano muri kunye tugaruka se tuje kwendi eh wabusohotse mu kuzimu ukifuza kuzongera kukubamo iwanje ni mu kuzimu gukeze uruko rwanda ni mu kuzimu akarinda kila Tutandukane mu mahoro utinyuko witurugo rwanje mukuzimu Tutandukane mu mahoro muhambara ne ko niba rukwawe ntukugumyemo niba rukwawe ntukugumyemo mugende mugende eh wibesha ukankoza yonkonira ko nanjye nahita nkoragasha ata bwana gwe are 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 dawakora byose dara babyeyi bari gusimbo dara babyeyi bari gusimbo mwagenda mwagenda kwahigamye eh Oh, Momoraji, yes, sir. Oh, Moho, look at the Mukaram. Who's a bachelor? I need it. Matas, I
Muzanyifuza. Muzingo ndabura ho kubasa.